Mwiriwe, mbanje kubasuhuza impande zose z'igihugu, abatuye amajyepfo, amajyaruguru, uburengerazuba n'uburasirazuba, mwese muhawe ikaze, ndetse n'umujyi wa Kigali tutabaheje, n'abatuye hanze y'u Rwanda, mwese muhawe ikaze kuri Umujeni TV. Dukomeje n'ikiganiro cyacu "Urugo rwiza ni ijoro rito", episode ni 3. Mu ngingo muri biganiro byatambutse twavuze ku ngingo nyinshi zitandukanye, kandi pe tubafitiye ibyiza byinshi n'inama nyinshi zabafasha kubaka umubano, kandi zikagufasha no kugira ibyo uhindura ku buzima bwawe mu bijyanye n'urukundo. Uyu munsi rero tutabatindiye, reka dukomeze n'izindi ngingo. Iyindi yo iravuga ngo ntugasesagure umutungo w'urugo cyangwa se w'umugabo wawe, kuko ni ikintu cy'agaciro, ni ikintu cy'agaciro pe ku mugabo, ku musore. Umutungo aba yumva ari ryo shema afite mu bantu byose. Kuzumve abakobwa dushobora kwira tuba tugihura, nkavuga nti: "Umva, nsigaye mfite umuhungu mwiza dukundana, tugiye kubana", nkanabereka n'amafoto. Ariko bo ukurikiye ibiganiro byabo baba bakibonana, ikintu cya mbere bavuga kuvuga ati: "Uzi ko njye nsigaye mfite company runaka, mfite imodoka runaka, nsigaye nkora ahantu aha n'aha, wowe umaze gutera iyihe ntambwe?" Ubwo rero nicyo gito kikwereka ko agaciro ka mbere k'umuhungu aba yumva ari imitungo ye. Wiza kuyikiniramo rero, wiza kuyisesagura rwose. Niba wifitemo n'ako kageso ko gusesagura, sesagura ibyawe, shaka imitungo yawe usesagura, ariko ureke iy'umugabo n'iy'umusore mukundana. Nk'umukobwa, ku kintu kijyanye n'imitungo, abahungu muri iki gihe gushaka ngo ni biragoye, cyangwa se kubona umu future wife ni ibintu bibagora. Ashobora kuza agira ngo akugerageze, akaguhereza amafaranga, ati: "Chéri, amafaranga tuyakoresha iki?" Ikintu cya mbere kinza mu mutwe w'umukobwa, nimba runaka afite iPhone, nanjye nkeneye iPhone, chéri. Ibaza, ariko icyo kintu uhise uvuga, ntakubajije icyo ukeneye, akubajije amafaranga akora iki. "Nshaka iPhone." Ukamuhamagara: "Chéri, ndashaka amafaranga aya n'aya yo gukora iki? Yo kujya mu kirori. Nshaka amafaranga aya n'aya yo..." Ntabwo ibyo bintu ari byo, yo gusohoka, ntabwo ari byo. Ibyo ni ibintu ubwe yitekerereza, arabizi ko bikenewe, yabikora. Ikindi ku kijyanye n'imitungo wenda yo mu rugo, nk'abagore cyangwa se abamama bubatse, ushobora kuvuga ati: "Ok, dukeneye kugura indabo." Ese urabona icyo kintu koko ari cyo kintu cyihutirwa mu rugo? Wiza kuyakiniramo, wiza gukina mu mitungo yayubatse igihe kinini, uza kuyikiniramo. Ubwo rero reka dukomeze n'iyindi ngingo igira ngo, igira gutya, ivuga ngo ntukagerageze kwirwaza kugira ngo uhunge inshingano zo mu buriri. Iyi ngingo yo, nk'umugabo akazi kuvuga ati: "Nshaka ko bigenda gutya", "Ndwaye umugongo, ndwaye amaguru, intoki ziri kundya, umutwe." Ese mubaze, intoki, amaguru, ibyo ntabwo ari byo. Gerageza umubwize ukuri uti: "Simbishaka", kandi umuhe n'impamvu igaragara. Nabo ni abantu kandi barumva, ntabwo ari ngombwa ko aza guhimba indwara, ntabwo ari byo. Reka rero mbonereho mvuge no kuri iyi ngingo yo kwirwaza ku bakobwa, wenda bitewe n'imyemerere yacu cyangwa se ibyo twizera bitandukanye, abantu dufite imyizerere itandukanye. Rero ni muri urwo rwego ntajya kuvuga cyane ku mukobwa kuri iyi nshingano yo kwirwaza, ngo nshyiremo no kuba navuga ngo abane neza cyangwa se ahunge inshingano z'umugabo mu gitanda. Oya, ntabwo ari byo. Ahubwo kuri iyi nshingano, kuri iyi ngingo ku bakobwa, ikintu barebaho, nk'abakobwa dukunda keya, dukunda kwitabwaho, tubikozwemo muri make, ni ibintu byumvikana, byo ntituzwiho. Ariko wishakira impamvu aho zitari. Kuba wahora umubwira ko urwaye ntabwo ari byo bituma azafata umwanya ngo akwiteho. Araguhamagara, wenda afite nk'ibyo agiye kukubwira bitagenda neza, afite nk'ibyo ashaka ko muganiraho, ukitabira hasi nyine hahandi n'ijwi ryawe atari buryumve, ati: "Ndarwaye, ndwaye mu nda, ndwaye umutwe", kugira ngo nyine ajye ahora ahamagara akubaza wiriwe ute, umeze ute. Ntabwo ari byo, kuko wenda ntawamenya, ushobora kuvuga ati: "Si umuntu uhora urwara, ntabwo yaba avamo future wife", kandi ukeneye ngo rya joro rito. Ahita agukwepa, mva ntuzanamenya n'igihe yagendeye. Ubwo rero niba uri umukobwa ufite umuntu wahoraga ubeshya gutyo, cyangwa se ufite urukundo wari urimo uhora ubwira umuhungu ngo ndarwaye kandi mu by'ukuri utanarwaye, gerageza umuhamagare aka kanya, fata telefone umuhamagare. Niba udafite n'amayinite uyaguze, cyangwa se umubipe nawe yahita aguhamagara, umubwira ati: "Eh chéri, inkuru nziza, uzi kubeshya, komeza n'ububeshye." Ubwira ati: "Inkuru nziza, umvuye kwa muganga ambwiye ko za ndwara zose narwaraga nta n'imwe nkirwaye, cyangwa se nta n'imwe nzongera kurwara." Nyine wongere ube umuntu muzima, wikomeze, yumve ko nyine ari kumwe n'umuntu. Ubwo rero nimba mwakoze zino nama, nkorera share nyine kugira ngo n'abandi bose babibone. Kora subscribe, kora share wowe utarabikora. Ku wabikoze nawe ndamushimiye, nakomeza ashyigikire Umujeni TV. Turabakunda kandi turabashimiye. Mwari kumwe mu kiganiro na Mukamisha Delphine. Naho utaha, ikiganiro cyo kiracyakomeje.